ntabwo ari sunscreen ikwirabuza, ahubwo babona umuntu akugiriye inama ngo wikoresha sunscreen ngo itere ibiheri. Oya, sunscreen ntabwo itera ibiheri. Uruhu rwawe rutangiye ruzane fine lines kandi ukiri muto, utangiye uzane ibidomo, age spot, dark spot, hyperpigmentation. Ibyo bintu kandi kugira ngo uzabikureho bizagutwara akayabo. Ntabwo ari sunscreen ikwirabuza, ahubwo uko ukoresha sunscreen nibyo bigutera ibibazo byo kuba uruhu rwawe rwakwirabura, kubera ko na research n'imwe yari yagaragaza ko sunscreen ishobora gutuma habaho production ya melanine nyinshi, ahubwo iyo utirinda izuba nibwo uruhu rukora melanine nyinshi zo kuza kwitabara, kuko uruhu ruba ruri kumva rwatewe, rwo rukahita rukora melanine ziza guhangana n'iryo zuba. Rero ntabwo ari sunscreen ikwirabuza, ahubwo sunscreen amakosa mato mato ugenda ukora niyo agenda atuma uruhu rwawe rwirabura. Mu kanya reka tuze turebe ni izihe mpamvu zituma iyo ukoresheje sunscreen nk'uko benshi babivuga ikwirabuza. In a world where beauty's prized, Yakwel is here, we've got the guide. For skin so radiant, pure and bright, we'll be your partner day and night. Ubundi ikintu gituma uruhu rwawe rwirabura iyo ukoresheje sunscreen uko benshi babivuga, impamvu ya mbere ni ukutayikoresha neza. Twarabibonye ko sunscreen ukoresha intoki ebyiri, wisiga intoki ebyiri cyangwa intoki eshatu nizo upimira wisiga, ariko hari abantu ujya kubona ukabona yisize agatonyanga kamwe cyangwa tubiri, kandi sunscreen ntabwo ari uko. Urumva ko icyo gihe wowe uba wumva wirinze izuba, ariko ntabwo uba wirinze izuba uko bikwiye. Indi mpamvu ituma sunscreen yawe kwirabuza ni ugukoresha sunscreen mbi. Wowe ukaba uzi ngo uri gukoresha sunscreen kandi atari sunscreen. Sunscreen twarabibonye ko kugira ngo igufashe ari uko igomba kuba, iyo uyikoresheje ubibona muri UV camera ko ari umukara. Twarabibonye. Gusa hari sunscreen menshi hano hanze, ni nayo menshi cyane. Iyo uyakoresheje ntabwo uba wirinze izuba, wowe uba wumva wirinze izuba, ariko nta kintu kirimo, na UV filters zirimo zishobora kurinda izuba. Rero sunscreen hari ubwo ushobora gusanga ari lotion gusa, wowe ukaba uzi ngo ni sunscreen nta kintu kirimo. Urumva ko niyo nayo ishobora kuba impamvu ituma ukomeza kwirabura, kubera ko urakoresha actives, ariko izo actives ntabwo uri kwirinda izuba. Kandi urabizi ko actives nyinshi n'amavuta akesha yose ntabwo ari byiza kuyakoresha utakoresheje sunscreen, kubera ko yongera sensitivity, ukaba uruhu rwawe rwatwikwa n'izuba mu buryo bworoshye cyane. Indi mpamvu ishobora gutuma ubona uri kwirabura ni ziriya white cast. Ugasanga iyo sunscreen yawe iri very heavy, wayikoresha ukabona sunscreen iri kukwirabuza kubera ya white cast iba isigaye ku ruhu rwawe. Mu zindi mpamvu zishobora gutuma sunscreen ikwirabuza ni ukuba wayikoresha kuri dry skin, ukaba uruhu rwawe utagira uruha hydration. Ubundi iyo skin wayihaye hydration nyine uruhu ukaruhata amazi, ntabwo rujya rukunda kwirabura byahonga. Mu zindi mpamvu zishobora gutuma nanone sunscreen kwirabuza ni ukubasha, ariko ntiwibuke gukora reapplication. Twarabonye ko sunscreen nyuma y'amasaha 2 cyangwa amasaha 3 cyangwa amasaha 4 ari ngombwa kwita ukora reapplication, ariko ku bantu benshi usanga badakunda gukora reapplication. Nyine akaba azi ko sunscreen imurinda umunsi wose. Oya, sunscreen nayo iba expired, biba ari byiza ko ukora reapplication nyuma y'amasaha 2 cyangwa amasaha 3. Ubundi nk'uko urya 2 ku munsi cyangwa ukaraba 2 ku munsi, byibura sunscreen wakaba uyikoresha 2 ku munsi, nibwo uruhu rwawe uba ururinze, ukaba uzi ko ururinze. So rero mu bintu ugomba kwirinda, irinde gukoresha sunscreen rimwe gusa. Byibura ihangane, niba wayikoresheje mu gitondo saa 6 ugiye muri pause, koresha sunscreen yawe, ongera ku ruhu rwawe indi sunscreen, uzabona impinduka kandi uzazumbwire. Mu zindi mpamvu zishobora gutuma uruhu rwawe rwirabura ni ukudakaraba neza. Ugasanga wowe urimo urakaraba ariko ntumareho imyanda yose. Ibyo bishobora gutuma uruhu rwawe ruba clogged, bigatuma uruhu rwawe rugira inflammation. Izo inflammation akaba arizo zizatuma uruhu rwawe rwirabura. Rero kugira ngo wirinde iki kintu, ugomba gukora double cleansing.
ukoga inshuro ebyiri isabune yawe ku mugoroba. Ibyo bizakurinda kuba uruhu rwawe rwaba clogged, noneho n'ama inflammation akagabanuka. So inama nakugira rero, reba sunscreen zirimo ama UV filters, za UV filters nziza zikurinda UVA na UVB, kuko iyo ukoresheje sunscreen itari broad spectrum itakurinda UVA na UVB, sunscreen yawe ntabwo izaguha wa mumaro wowe wifuza. Niyo mpamvu twebwe nka Yakweli twakuzaniye sunscreen nziza, sunscreen wisiga nube wazana za white cast ukaba wizeye neza ko ikurinda, kubera ko under UV camera ubu bibona ko ari sunscreen ikurinda bya nyabyo, kandi itanga na hydration ku buryo uruhu rwawe urayisiga ukumva rurahehereye, atari kwa kundi uyisiga ukumva uruhu rwumye hoya, cyangwa ngo uyisiga ubone uruhu rwawe ruri kuyaga cyane, nabyo irabigabanya. Kereka niba ufite oil skin niho ushobora kubona uri kuyaga, ariko ibyo ngibyo nabyo tuzabivugaho ukuntu wagabanya kujya ugaragara nk'uri kuyaga cyane. Ibindi bibazo abantu bakunda guhura nabyo iyo bari gukoresha sunscreen ni ukuzana ibiheri, ku buryo ushobora kubona ukabona umuntu akugiriye inama ngo wikoresha sunscreen ngo itera ibiheri. Hoya, sunscreen ntabwo itera ibiheri. Mu mpamvu ushobora gutuma igutera ibiheri ni kwa kundi uruhu rwawe ruba clogged. Rwamara kuba clogged kubera ko utajya wisukura neza, double cleansing ntabwo uyizi, bigatuma uzana bya biheri, cyangwa ukaba ukoresha sunscreen itajyanye na skin type yawe. Gerageza uhindure sunscreen kugeza ubonye sunscreen izakubera. Naho kudakoresha sunscreen, bimwe mu bibazo uzahura nabyo, uzagira premature aging, uruhu rwawe rutangiye ruzane fine lines kandi ukiri muto, utangiye uzane ibidomo, age spot, ama dark spot, hyperpigmentation. Ibyo bintu kandi kugira ngo uzabikureho bizagutwara akayabo. Ikindi kibazo uzahura nacyo ni ukugira uruhu rwumye cyane, uruhu ujya urubona ubone nta bwiza rufite. So sunscreen ni ingenzi cyane. Dusoreje, wibuke kudukurikira kugira ngo ibiganiro nk'ibi, niba uri umuntu ukunda science, niba uri umuntu udakunda kugendana na trends ubonye ku ma social media, udukurikire ujye ubona ibiganiro nk'ibi ngibi.